Şu bitti. Geçen. Olmaz. Bir dakika geçelim. Daha da yine hafif. Olmayacak. Ushaka tuganire? Ntagushaka kuganira. Sashuri yaje kuganira. Numvaga ari ikibazo cyari. Ese kumva atari byagaje. Ntabwo umunsi nta kintu uwo munsi ubonumvisha. Uyu munsi namuramaje uwo mwana reka ariko ntabwo byakora ibyo mbwira byose ntabwo bikora. Umwana mbabarira uyu mwana agomba kuvuka. Ibiki se bigoye? Nta mwana uvuka ngo akore inkweto habe n'iki utazi. Uno mwana agomba kubaho kuko n'abacu ntibigeze batekereza kudukuramo kandi reba igihe cyose tumaze tubikora. Icyo gihe nanjye nicyo gihe. Rero ntabwo biri gukora. Kuba byarabaye ndamutse ngize ikibazo kandi byagenda. ntabwo mbishaka. Reka mwese rwagize ikindi kintu babarira ntabwo biri bukunde. Ntabwo byapfa mu by'ukuri. Nta kintu n'umunsi w'ibintu namaramaje umwana agombe abe. Narahiye Mana igihe twabikoreye kirahagije. Reba amaraso umaze kubera ukuntu angana. Bitekerezeho none nawe birumvikana ariko wikireba ku ruhande rwawe. Ubushobozi ni iki? Agombe avuke. Igihe twabikoreye kirahagije. Nta kintu numva mbabarira. Umwana agomba kumuka. Wabyanga wabyemera agomba kubaho. Kuko n'abacu ntibigeze batekereza kudukura. Reba inda amaze gukura n'ukuntu zingana. Ntagira ikindi kintu. Nta kintu ntabwo byabaho. Inkoraho. N'umwana agomba kubaho. nta kintu rero. Nakubwiye ngo ndekura w'inzamurira isukari. Hafi ndeka. Umwana agombe avuke. Shibona ko nta kazi ufite se? Ese ubona amafaranga azava yakorera umwana? Nise ibintu bye nyine ubona bizamutunga umwana yavutse nta kintu ari imbuto se? Cyangwa wese ntuzazikenera igihe umutwite? Ese amafaranga azava hehe? Ariko tekereza igihe twahereye. Ariko ibyo ngibyo tubikoze bikava mu nzira nibyo byakoroha kurusha uko twese tuzagira stress zo gushaka byatunga uwo mwana. Ntabwo biri bukunde rero. Igihe rero tutaragira ubushobozi tubikora uko ngo ntabwo yubimvisha umunsi. Nibyo byiza nibyo numva nyine ari byo ntabwo byakunda kandi byadufasha twese. Ntabwo byakunda. Se wagiye nyine. Ntabwo biri bukunde. Nyine ibyo ngibyo niba ari byo fresh. Nisukundi ibyo mubaza. Ubanze ngo zundi nawe. No, I don't know if you're going to do that.
ntabwo byakunda pe mandeba nyine genda ndabyumva ariko oya mandeba igihe twahereye dukora neza nta bushobozi ese si byo ndakubwira nta bushobozi umwana azavuka twese tugire stress zo kumurera ese urumva umwana wacu azavuka nta bushobozi reba wanyumvishe bwari gusa nimba koko nkuru basi ahubwo wowe nyine ndakumvishe bihagije ndambere ivamo iya kabiri ivamo iya gatatu none n'iya kane tuyikuremo si wakumvishe ko nanjye ni umuntu nyine ndumva ari byo byanditse ese warumva atari byo byagomba none se nindamuka nyakuyemo nka oya ntacyo ako gutse kwiba ku buzima bwawe nawe n'ubwo ndabureba mbere se hari ikintu waba mbere bwo ntiwatekerezaga ko byagenda nabi ariko ntabwo ntabwo byakunda ngo igihe twari kumukirayo ndumva aribyo byaba mbabariye kanya ndumva igihe nahere nkubwira wanze ko numva ubitekerezo numva umaze kubitekereza uzampamagara Sure. Nibaza igihe hari ikirango oya reka mubwire nagaruka gasubiza ukuntu ndimo kwiga subiza ukuntu amasomo tuba dufite niyo mpamvu birumvikana bica muri amasomo bivuze ko yagutwaye ntunamuhamagare ubundi se wowe kuki utamuca cyumweru nyine wowe kuki utamuca ese ko naguhamagaye ukanga kumfata oya ntabwo rimwe gusa ntabwo ari byiza ntabwo basi wenda kubona gatatu ngo byakumvikana gusa ngo nanjye ko nanjye ego ko ntabwo nabikora sure ese nibagiwe no kwakira amakiriza ikiza ntabwo ari umwambaro subiza se umukumbira birenze ahubwo okay babyiboreye tubanze tuganira tubanze twiganirira subiza se reka mubwire sibyo tuzongera kumbwira gutyo urabizi ntabwo nakwanga ariko ndabizi okay ntusobanurize Shamizi fresh urukumbuzi bwari rwinshi urajyaga mbona basi nkabona uraje no kundeba urasuke kushiza mwiteze tuganiriza nkuko uyu musore kuruta dukora narize ako mbere nta muntu utagashobora kuba gushaka yaramuretse nizeye ko utanze kumwitaho kubera tuganire indi hari tudesitanginga bambwiye konsula ryayo urambese ibyo bizabona kandi byari nabyo urimo kubitekerezaho nawe uzaba ugiye kuri subiza se kigali umuntu ari guhinga numva n'akantu ariko sinashobora kuza mukanya rari kumbabuza ndi kubaza ko wabuze
uriri kungana amasomo yatumye nkubwira umwanya none nawe guhiga byatubwira sisubize ariko nakoze Asebeni nta soni subwo ubundi yo ngo uhamagara uri kumwe n'amahabara yawe ukanga kumfata wumva nta kibazo ufite madam ubanega urazamutse se wait sinzi nimba uri umudamu sinzi nimba uri umukobwa ariko please icyo uri cyo cyose don't disrespect me ntabwo ndihabara uri iki I'm with my boyfriend nubutu utinyugukanye ati habara ndi kumwe na boyfriend wawe baby tuza kuko ibiye twacanyemo ntabwo bizi aka kanya kuba mutwitiye byonyine nibyo we binyemera kukwita habara it's none of my business ntabwo ibyo nanjye bindeba ese ubundi reka mubaze ubundi wowe okay wait mbaze mubaze uri muzima ubundi utinyuka ukinjirana abantu nta gahunda mufitanye and ugatangira kubatuka bingana gutyo gahunda nanjye ifitanye n'umugabo wanjye ko ntabwo nanjye ifitanye nawe oh n'umugabo wawe of course that's nice and kabla uretse gato nta kintu uri bubimbwireho ni icyo afite cyo kuvuga se ahubwo of course ntabwo yakibura babe nta kintu uri bubimbwireho ibintu by'inda ngo by'abagabo ndimo kumva nta kintu uri bubimbwireho hejuru y'inda zose twakuyemo utibagije n'ingi y'aka kanya ntwite nonye tuyiba ibintu abahungu ntimunyurwa hejuru y'inda zose mwakuyemo ntabwo ukizi kuvuga because nimba nibuka neza ntabwo nkundana n'ikiragi Ben ntabwo ukizi kuvuga kadasubiza se aka kanya wabaye ikiragi Ben please ndakwinginze umbabarire ntuzamurire isukari umuntu ndi kubona hano ninde and ibintu bye ndari kumbwira ni ibiki ngiye nk'umuntu atinyukanye itihabara really none uricaye gutyo nta kintu uri kuvuga tena yanyise habara urimo urumva ushobora kunsubiza ibiri kubera hano Ben wambwira ibintu biri kubera hano and please don't call me back again ntari namenye ibyo ari byo right thank you what is going on wait inshuti yawe ngende inshuti nawe really ngende iki nawe inshuti hejuru y'inda zose twakuyemo hejuru ya promise zose wampaye ngende inshuti nawe se mani muremye muki kuki muri ndashima ndi inshuti nawe ariko narumiwe mani cyazuri mayibobo bebe amen Ben inshuti ariko ndashaka imyaka mfite yibuka neza right tuyibuka so rero ntabwo nari umwana ngize ukuri uyu muntu ninde and ibintu byenda ndi kumva ni ibiki and please ntutume ndakara inshuti yanjye inshuti zawe zose waziteye inda inshuti yanjye bisanzwe none se agutwitira gutari inshuti yawe nkaba narije gukora ishyano ngende inshuti nawe iryo jambo risubiramo ko turi inshuti njye nawe inshuti yanjye ndi inshuti yawe
kunda zirenga zingaye twakuyemo ngende inshuti nawe. kumbe usigaye ukuramo Niyo mpamvu wari uri kumbwira ngo niyi ngiyi tuyikuremo kugira ngo ujye ubona uko wirukanka mu majipo. Mani muteye mute ngende inshuti nawe. Mani hejuru y'ibyo twacanyemo byose. Mani unyangirije ubuzima none ngo ndi inshuti nawe. Esepe hari ikintu narame ntabwo uzi kuvuga. Please don't ever call me baby, okay? Ni inshuti yanjye. Ni inshuti yawe ari gukora iki hano nimba ari inshuti yawe? Ikibazo ntabwo bizi. So kumbe icyumweru wari umaze utampamagara tutavugana wari warashatse. Ngende inshuti nawe. Mani ndi inshuti nawe. Ntabwo nazi ko uteye gutya. Nyuma yo kuntera inda, nyuma y'ibihe byose twacanyemo, ndi inshuti yawe. Mbaye inshuti yawe. Hari si ubundi muri Imana yabaremye gute? Abundi wowe uruzuye. Urabona ntuzuye se? Uruzuye buriya uzi ibintu ukoze. Uzi ibintu wangije byose. Ibiki se nangije? Nyuma yuko umamagaye ukambura ntabwo wari guhita ufata umwanzuro. Ntaza kukureba se ntabwo ngutwitiye. Mukabona umuntu yakoroheye rero. Mbabariza ntiwongere ko ahubwo wowe mfashe. ntabwo nsohoka. Sohoka hano. Ntabwo nsohoka. Kare waje ibintu ndabyoroshya kugira ngo niko bihoze iri bubore. Ntuzamurire isuka ndakura. Ntabwo nsohoka. Please ahubwo aho kugira ngo ngewe nsohoka urasohoka. Ndakura. Aho kugira ngo ngewe nsohoka. Kugira ngo ubone ko ibintu byahindutse. Singaruke ngo musanga. Urasohoka wowe. Singaruke ngo musanga. Uri igiki se wo bimbwiye? Sawa. Mama wanjye ndamubwira iki koko? Promise zose namuhaye ndazangisha. Se kuko Mana yo mu ijuru n'ibijya kakanyumuriye. Umuhungu nakunze nkamwiho wese nawe aranyanze. Si umwana wanjye bazaba bate kuko mama aranyica. Ndaziba ngo zerekezeyo kuko Mana yo mu ijuru si uko ukememukiye kuko